nabuhamagaye barabyumva bakabigira hame ukabemera ukabajyana mu nzu ifunganye itari mu mwuka uhagije utabakubije covid bavuye mu mirenge itandukanye ukabahamagara bose bagahura iyawe ugakora ibiro byo mu rugo uzi yuko covid ahantu hatuma abantu begeranye begerana cyane hahurira abantu benshi aha abantu bahurira hafunganye hatari umwuka uhagije ko bishobora kwanduza abantu benshi ubizi ukongera ukabahamagara ugakora ikirori kibujijwe bakaguhamagara nawe ukemera nawe ukemera nawe ukemera nawe ukemera n'abandi birukanse birukanse bagasiga polisi muragira ngo bizagende bite ngo tubwire muragira ngo bizagende bite Oya ariko ikibazo mubaye ko muzi kwibara ibyo ngo bibujijwe kuki mwabikoresha ibintu ikibazo dufite ntabwo twabagira amatariki turayazi ariko turavuga ikirori cyo mu rugo nticyemewe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri birabivuga ibiro byo mu rugo ntiki byo mu ngo ntibigize bite birabujijwe niko byanditse ngira ngo kuri PQ cyangwa sinzi uko bahita mu cyangwa birabujijwe kubera icyo birengaho ugahamagara abantu aho ngaba mukagenda mukajya gukora ikirori mu nzu muri saro saro yicaramo abantu batatu cyangwa batanu mugashyiramo abantu icumi cyangwa cumi na batanu mukabana amasaha abiri atatu n'atanu n'inzoga mu nzu kubera iki mukora ibintu byose uwaruzi kuya ari muzima cyangwa atari none se kubera iki mwikururira ibyago cyangwa ugakurira ibyago n'abandi banyarwanda none se wowe agutumira waruzi ko yipimishije none se wajyaga utavuga uti ndabyanze ntabwo ubyemera wese ni umuti ukibuka buri munsi nitwa Zigama Didier nk'uko mubyumvishije barimo batubaza icyo dukwiye kuba dukora nk'abanyarwanda iki kibazo twese kireba murabona rero hari bya bindi twigira ngo ntago ibintu bikomeye ariko murabona ko bikomeye niyo mpamvu rero nagiraga ngo nshishikarize bagenzi bacu bashobora kuba batekereza kuba bakora ibirori bita ko ari bito nk'iki twarimo by'abatisimu ko bakwiye kuba babyirinda kuko covid irimo irazamura ubukana mwari bangahe byabyifashe bisanzwe twarimo tuyakira bimwe bisanzwe batisimu rero ntabwo ari umunsi ugena usaba abantu benshi ariko bitewe n'uko ubukana bumeze badufashe turi cumi n'umwe hanyuma wenda watubwira wari uzi ko kujya mu ngo z'abantu ibirori nk'ibyo ngibyo bitemewe kuki warenzeho ukajyayo cyangwa se ukwemera ubutumire iyo ni bya bindi nakubwiye nyine byo mu muco wacu ufite icyo wenda dushobora kuba watubangamiraho mu bihe byo kumenya ko twitwara mu bihe bikomeye nk'ibi iyo uturanye n'umuntu agakoresha ikintu nk'icyo ngicyo hari igihe wumva nk'umuturanyi niyo yagize ibyago urabizi ko turatabarana abanyarwanda rero n'ibindi byose tubyita urubanza tuba twumva byagakwiye kuba ariko bimeze ariko ubu ngubu tubonye ko atari ko bikwiye kuba bimeze tubonye ko ibintu byahindutse tugomba gufasha leta n'abandi bari mu nzego za leta mu kurwanya no gushishikariza abandi ko ibyo bintu twita bito bito ari byo bishobora kubyara ibintu bikomeye aka kanya uri hano ubutumwa ufite gusangiza abandi badukurikiye cyangwa n'abandi barimo barabitegura ibirori bigiye bitandukanye bavuga iki nubwo ngubwo bategura ibirori bagendeye ku mabwiriza ahari ariko nk'amwe mu itangazamakuru n'amwe mubafashe kuko ibyinshi hari igihe tuba tutanabisobanukiwe cyane ariko nibura ubu turimo turagenda tubisobanukirwa kurushaho nitwa Nizeyimana Jean Marie Vianney
muri byane wafashwe gute yagenze gute nafashwe kubera ko narenze ku mabwiriza nari mfite aka gafete k'umwana wari wabatijwe noneho bisaba ko ntabyihererana ntumira abaturanye ngo baze tugire icyo twisangirira njyewe ubwanjye babona atumiye bari bane bavuye hanze abandi turabana harimo abakozi banjye bakoraga mu rugo n'abandi bapanga iwanjye nyirurugo ujye gutekereza gutumira abantu uzi ko bimaze igihe bibujijwe hari n'abandi bagiye bagaragaza ibitangazamakuru yuko barenze ku mabwiriza wowe nkana ukabikora umutima wa nama wawe wabanje kukubwira iki mbere yo guhamagara abo bantu ni iki batekereje nyine ni kwa kundi kwacu kuvuga ngo ibintu sinabyihererana kanumire bagenzi banjye niba ariko mfite tugasangire ariko ubwanjye nanjye ubona umenya ko ari ikosa nashikariza buri wese ko atazabyongera ibyo wakoze wabikoze kugira ngo mwishime isomo n'umubirima ni uko unabihane wenyine wowe nashishikariza muri bagenzi banjye bose uwategeza kubikora ko atazongera yazahindira kino cyorezo kikabanza kikavamo hari ikintu ugiye guhindura ku myitwarire yawe wari usanzwe ufite mu kurinda iki cyorezo imyitwarire niyo isanzwe niyo ifite rwose yo kwirinda ngo ntabwo nzabyongera mwafatiwe hehe umurenge wa Runda mwafashwe amasaha asangana ni Samoya n'igice umurenge wa Runda mwafashwe ejo nijoro yego ase nk'abantu wenda watumiye wari wizeye neza ko nta cyorezo cya covid barwaye kugira ngo wenda ibyo tureka mbatumire baze nacyo ko ntapfunye se ntabwo nari mbizi watwibwira amazina yawe n'ibyo ukora mbo njyewe noneho kwanza banyita Ntambara Claude ariko noneho njyewe impamvu yatumye ngira ahantu nanjye sinyiza narindi mu gikoni mbona polisi iraje iramfata ngo nawe igende nta kazi ko mu rugo narindi mu gikoni ubundi ngiye nkorera ku Ruyenzi ubwo rero nshiduka nanjye polisi ivuze ati urira tugende nanjye nuko nguko nabyisanze ubwo njyewe nubwo twari turi kumwe njye narindi mu gikoni bo bari ahandi mu nzu binjiye gute mu rugo byari bimeze gute umwuka wari umeze gute kugeza ubwo polisi gusanze mu gikoni bakavuga ati urira nawe ugende wasa n'udushyira mu ncamake mu rugo byari byitwaye gute urebye uko badufashe niko banganaga kandi na nubwo bari banegeranye bari batandukanye ubwo rero umuntu uri mu gikoni ntabwo yamenya ibintu byose byabereye muri saro cyangwa se ahandi ariko uko nabibonye uko nguko badufashe ni uko nguko twanganaga ibirori byatangiye gutegurwa ryari ejo wumvaga bafite iyo gahunda dore ko hariho n'icyorezo cyo kurwanya hariho gahunda yo kurwanya icyorezo cya covid ese gahunda yatangiye ite ngiye gahunda rero numvise manza ariko mu matariki 8 cyangwa 9 hari umwana wari wabatijwe hari n'undi wahawe karisitiye nabyumvise gutyo ni ibyo ngibyo nzi nanjye kuvuga ibya imigambi n'ibyateguwe aho wakoraga ntabwo wari ubizi n'ibintu byaje birakubwira gutyo njye icyo gihe nari ndi mu masuku numva ko bavuga ati wenda nubwo twabatirishije umwana tuzabisohoza gutya nanjye nuko nguko nabyumvise ese uri kumva ko ntakose ufite nawe nk'umuntu wabasanze mu gikoni bakagufata hamwe n'abandi bari mu birori nubwo wenda njye ndi mu ikosa ariko ndayisabira imbabazi kandi ngashishikariza abandi nk'uko byatubayeho nabo bakwirinda ko nabo byababaho nubwo abiro byari bibaye cyangwa nuko aribwo babacakiye nawe ubundi byari oya ni ubwa mbere muri karitsiye ahantu hose tugenda twambaye agapfukamunwa tukagenda duhanye intera nta kibazo cyaho si ibyo ikibazo cyavutse nimugoroba mu Rwanda hari covid ndetse no mu isi muri rusange kuba hakigaragara ibintu nk'ibi ngibi bishatse kuvuga iki ese polisi nayo ifite izihe ngamba ifatanyije n'izindi nzego bishatse kuvuga ko abantu batumvira rimwe bose bishatse kuvuga ko hari abantu bagira intege nkeya bishatse kuvuga ko hari abantu badohoka kurusha abandi bishatse kuvuga ko nyine polisi igomba gushyiramo imbaraga uko zakabaye ndetse ikajya izongera uko ibihe bigenda kuko bigaragara ko uko ibihe bigenda igihe kikaba kirekire ariko abantu benshi barushaho kudohoka
ibyo rero nibyo twavuga yuko twizeza abaturarwanda ko polisi izakora ibishoboka byose turabivuga tubivuga buri munsi kugira ngo abantu mu byukuri aha makuru agaragaye cyangwa se tuyumvise barenze ku mabwiriza tubakurikirane tubafate ariko natwe aho tunyura buri munsi tugenzura abarenga ku mabwiriza babikurikiranweho babihanirwe batuye mu midugudu batuye mu tugari umuntu yakwibaza ngo ese biterwa n'iki ko abantu bakomeza kubikora inzego zibanze zaradohotse polisi y'urwanda ikorana n'ite n'izinzego zibanze kugira ngo ibintu bijye ku murongo abantu batageze bakomeza kwitana ba mwana mu bintu bitandukanye ubundi bikwiye kuba byoroshye kubera yuko ahatari polisi hari inzego zibanze nk'uko muyivuga bikwiye kuba byoroshye kubera yuko n'amabwiriza n'ibyemezo bivuga yuko polisi n'inzego zibanze zigiye gufatanya kugira ngo zigenzure amabwiriza uburyo ashyirwa mu bikorwa ibyo rero turavuga yuko aho badashyiramo intege ntibazishyiremo aho badashyiramo imbaraga ntibazishyiremo aho badohotse naho bidohoka nk'abaturage aho bigaragara kuko bigaragara yuko nyine hari amakuru tumenya abera ahantu mu by'ukuri izo nzego zikwiye kuba zanaburijemo n'ibyo bikorwa ibyo rero ariko turakorana n'inzego zibishinzwe ku nzego zabo dutekereza yuko nyine ni uguhozaho nyine nk'uko duhora tubivuga nabo bigaragara ko nyine bageraho bakangira ngo wenda baka ntibabyitwaremo neza abafatiwe kamonyi baduhaye amakuru yuko nyine barimo gukora ibirori mu rugo covid-19 ubwandu bwayo buragenda bwiyongera ariko noneho ibya byo kuyandura birushaho kwiyongera iyo muhuye muri abantu benshi akamara igihe iyo muhuriye ahantu nanone mukegerana niyo muhuriye ahantu hafunganye hadafite n'umwuka uhagije umva abantu bashobora guhurira nko mu nzu y'umuntu abantu barenga 10 abandi bakagenda murumva yuko ibyago bishobora kwiyongera cyane ko ntawe bapimye undi ngo avuge ati twese nta kibazo dufite ariko uretse yuko n'amabwiriza n'ibyemezo bivuga yuko ibirori byo mu ngo bibujijwe kugira ngo ayo makuru amenyekane tujya ngo tumenye ni inzego zibanze ni polisi yakurikiranye ni abaturage ubwabo niyo tugiye kuri radiyo cyangwa se n'ahandi no ku mbuga nkoranyambaga baduha amakuru y'abantu barenga ku mabwiriza kandi turabashimira kandi turabashishikariza ariko bakomeza kurushaho kubitubwira ariko icyo tugira ngo tuvuge ni uko barabizi haje covid umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu kwa kane kwa gatanu biza kugeraho isa naho imibare igabanutse mu kwezi kwa ngira ngo kwa munani kwa cyenda iraza kugera mu kwa 12 muzi ko nanone habaye covid nyinshi bisa naho bigabanutse none byongeye byazamutse ngira ngo iyi nishuri ya gatatu bigaragara ko imibare yazamutse nta kindi kibitera turabwira abanyarwanda yuko nta rwego na rumwe rufite aho rukanda kugira ngo imibare izamuke cyangwa rukande imibare imanuke cyangwa se nta rwego na rumwe rugira aho rukanda kugira ngo imibare y'itaba imana izamuke cyangwa imanuke biraturuka ku myitwarire y'abanyarwanda yacu twese abantu rero nibumve yuko ibi bintu by'imibare kuzamuka n'impfu bishingiye ku myitwarire yacu itajyanye no kubahiriza amabwiriza icyanyuma ubundi iyo ushobora kuba urwanya ikintu ureba umuntu wese akaba yakibona akakibona tira ni covid agaca hirya akayihunga ibyo byajya kuba byoroshye ariko impamvu hari n'amabwiriza y'inzego bitangwamo n'inama n'inzego zibishinzwe ni uko turwanya umwanzi tutareba ugomba kugira uburyo arwanywa twese hamwe ntihagire uvuga ko atabyitayeho niyo mpamvu rero ari amabwiriza ariho icyabishobora rero ni kugira ngo dutsinde kino cyorezo ni uko abantu bagomba kubahiriza amabwiriza 100% zirasabwa gushyiramo imbaraga aho zaduhotse zigakorana nyine tugakorana bakorana n'izindi nzego zose dukorana kugira ngo mu by'ukuri abaturage turusheho kubakangurira no kugira ngo tugenzure ko bubahiriza n'amabwiriza muratekereza iki ku bihano kuba hari abakomeje gufatwa bakagaragazwa nyuma hagafatwa abandi hari abavuga ati ibihano bishobora kuba wenda bidakaze bidakarishye turababwira yuko nta gihano gikarishye cyangana n'uko wazahazwa na covid cyangwa yaguhitana ubuzima bwawe inyungu zihari ni ukutandura kino cyorezo inyungu zihari ni uko kitaguhitana inyungu zihari ni uko kitanakuzahaza kuko igihugu kigutakazaho byinshi kandi nawe ugatakaza igihe cyawe ukaba wanasiga n'ubuzima nta bihano rero bingana no kwandura kino cyorezo nta nubwo ari imigambi y'inzego zibishinzwe yuko zigambira guhana abaturage ntibabyumve rero ko icyo basabwa ari ukwirinda mbere yuko iki cyorezo cya covid kiza polisi muri gahunda yari y'amahoro yifashishaga amadini n'amatorero aho mwagendaga mwigisha mu nsengero kugira ngo bafashe abakristu cyangwa abayoboke babo kumva yuko bakwiye kugira gahunda iyayo
iyo gahunda nubwo gihera y'amahoro n'ubundi komeje ariko hahise hazamo ingamba zo kurinda covid umuntu ujya mu gukora ubukwe aba yaciye imbere ya padre cyangwa se ya pasteur ndetse n'uyu muntu wabatirishije yagiye kwiyakira mu rugo amaze kubana na padre cyangwa se na pasteur bitewe n'idini arimo murasaba iki aya madini n'amatorero n'ubundi muri bwabo fatanye kubijyanye no kumva yuko wa muntu bagiye gusezeranya wa mwana bagiye kubatiza bibutsa ababyeyi yuko byaba byiza bazirikanye ko bavaho ngaho batajya mu birori bishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga bakaba bakandura covid murakoze cyane ni ukwagura uburyo butumwa butangwa turumva ari igitekerezo cyiza kandi hari twagiye tubona n'abihaye imana cyangwa se n'abapasiteri bajya kuri televiziyo n'amaradiyo bagatanga ubutumwa twabashishikariza rero kurushaho kubutanga kubera yuko bigaragara yuko ubu ngubu abaturage badohotse ikindi nuko ubwo natwe twaje turushaho kuvugana n'abo bantu ku buryo dushobora kuba twatanga n'ubutumwa bivanze n'ibyo kugenzura aya mabwiriza ko yubahirizwa